kuba yaratwiye kuba twite ntabwo bivuze ngo yishe umuco sibyo niba yaratwise gatwita bishaka agatwita yabihisemo nta muco yishe ahubwo yenda ikibazo cyaba erega hari ibintu mukwiye kujya mutandukanye bariya abana b'abakobwa baza muri Miss Rwanda mugomba kujya mumenya ko ari abana nabo ari abana kandi n'abantu tuyi ngo abanyamakuru bose baje gusura umwana yabyaye usanga ni proje nyine ye yari afite urumva none we noneho muri kano kanya bikugaragaza ko atwite uwo bita Junior Maga nawe yigeze kuvuga ati ndatwite ndatwite ndi hafi kwibaruka Ugarika urumva abanyamakuru nayo muteza saga mu bantu mu gasanga uteje ibaza. Mwumva ushobora gusanga ari ibyo bikorwa byabo batwite atari ndayinda. Noneho mugahita mvuga muti Nyampinga w'umuco uri boss babes genda uri umwana w'umukobwa cyangwa uri umudamu abandi nabonye ari abadamu. Sibyo? Umariye iki? Sosiyete. Ukango Kigali boss babes nta kintu bamariye sosiyete. Kimbwira wenda waba ukize hari icyo nduca niba hari icyo nduca kimbwira ariya kuri nta kintu amare sosiyete mbo aho kurata inkongoro zarate uwo yareze urwo rubyiruko tugitangira twe dufite igitekerezo kivuga ngo ni gute byibuze twagira uruhare mu kugabanya ubushomeri mu rubyiruko n'umukozi arakora ukabona ko ari gukora kandi akamuvingon bikanagaragara ko ari makora ariko ba Kigali boss byabuze twabonye biturika ntago tuzi aho byavuye yomba hikaze bakunzi ba Big Town TV nkuko bisanzwe rekana nge mbasuza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese nyita Slim Jesus the real hitmaker umwansi tugarukanye n'umupapa wacu Jemve aho tugiye kuba dusesengura ku bihe bimwe mu bigiye bitandukanye hano ku mihanda ya Kigali umeze gute amahoro cyane umeze fresh umeze bo ikaze muri studio za Big Town TV rakoze cyane ariko buri gihe ukunda kuza wikarumye sinzi impamvu niko mpora ariko buri ngenda nshyuha ngenda ushyuha okay uyu munsi rero tugiye kugaruka ku byamamare bijya bitandukanye ndetse kandi ntabwo turi bujye ku byamamare bitandukanye ngo twirinde inkuru imwe mu nkuru ziriwe hano hanze mu mihanda aho bivuga ko bita Junior Maga yaje kuba yateye inda umukobwa baherukanaga mu gisigo cy'abasore ngacyo bise ay'abasore ay'abasore nyine yari iyo nkuru nziza kugezeho se ko tugiye kwibaruka nayumvise ubwo nyine y'abasore yarakoze nyine y'abasore se sayo ngayo urabivuga iki nyuma yo kubona iriya foto tubona uriya mukobwa Bahar Ruth bamwita Bahar Ruth kandi ntekereza ko muri Miss Rwanda ni umwe mu bakobwa bari ba yarashinzwe umuco yatsindiye kwa Nyampinga w'umuco abonye namubonye mbona asa n'uwambaye impeta naye ahubwo nagize ngo baranashyingiranwa oya ntabwo bakingiranwa ahubwo agiye kwibaruka umwana nanye nabonye atwite ariko mbona asa n'uwambaye na Alliance biriya bintu bihurizaho n'umuco no kuba uhagarariye umuco mu Rwanda warangiza ariko ukagaragaza utwite umwana tutarigeza tubona indi mihango ibanziriza Gusa gutwita ni icyaha utwita si icyaha ariko nanjye ndakwibarije ni ubihuriza he n'umuco umukobwa uhagarariye umuco cyangwa se nk'umuntu nyine navuga ko uhagarariye niwe uhagarariye umuco mu Rwanda mu bamye n'utoza umuco abakobwa mu Rwanda yabaye Nyampinga w'umuco muri generation muri generation yiwe so none ubona hari ikintu byinspira urubyiruko tuvuge wenda ndavuze ni we Jemve mutoreye go wenda muhaje posti runaka ushinzwe mu rubyiruko cyangwa wenda muhaye nka posti yo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko ariko mu rubyiruko nawe bikagaragara ko ari wowe uri kubikoresha ariko uri kubinywa ariko ntaho mbihuriye we nakubika ko nabyo yakoze ariko wenda ahagarariye umuco mu Rwanda ariko hagiye posti yuko agiye kwibaruka icyo ndi kukubwira ibyo byo uri gukompara ntaho bihuriye kuko ibiyobyabwenge no gutwita ntaho bihuriye kuba yaratwite kuba twite ntabwo bivuze ngo yishe umuco sibyo niba yaratwise gatwita bishaka agatwita yabihisemo nta muco yishe ahubwo yenda ikibazo cyaba
uburyo yabaratwisemo nawo gutwita se none se ugira ngo abyara bose nuko iyo mihango yose bayabaye ni namahirwe menshi cyane hanyuma se abantu ariko mwibatsira kuri social media bo ubavuga hiki ntekereza ko no kutareba kure kuko kuba umukobwa yatwita yabihisemo wabishaka akabyarana n'umuntu washaka ni benshi tuzi ni byamamare byinshi tuzi bibyara kandi iyo mihango itabaye so kuba rero yenda yarabaye erega hari ibintu mukwiye kujya mutandukanye bari abana b'abakobwa baza muri Miss Rwanda mugomba kujya mumenya ko ari abana nabo ari abana kandi n'abantu uretse no kuba abantu ni abana babakiri batoya so urumva niba umuntu aje muri Miss Rwanda afite imyaka 18 19 sibyo yego akaba ngo atoreye kuba nyampinga w'umuco ntabwo yabivuze ngo ni wa muntu umetirizwa umuco ijana ku ijana ahubwo nuko yabashije gusubiza ibibazo bamubajije ariko ntabivuze ngo abari muntu umetirizwa umuco ijana ku ijana yeah. So niba yarabyabishaka ni nkuko n'ibindi byamamare byose bikora yesu n'umuco abatakaje ntabwo uzi hano hanze n'abakuru bagiye babyara yesu n'umuco abatakaje ni wowe ubundi aramutse atwite cyane ko ntabwo muri kano kanya burya hari ano bakti ndatekereza uramuzi ari gihe nawe yigeze gushyira titre ati ngo bakti ngo abanyamakuru bose baje gusura umwana yabyaye usanga ni proje nyine ye yari afite urumva none we noneho muri kano kanya bikugaragaza ko atwite uwo bita Juna Rumaga nawe yigeze kuvuga ati ndatwite ndi hafi kwibaruka kandi kibari nzibaruka igisigo nyite mawe cyangwa nzibaruka album nyite mawe tuyongeye tubihuze nuko bongeye guhuza bagahuriza hamwe ari batatu abo bombi nasore ari babiri mu gisigo bita ayabasore bagakora igisigo ari cyo navuga ko ari yo breakthrough yo bita Junior Rumaga abantu bakahita bumenya Junior Rumaga akamenya n'uriya mukobwa sibyo so noneho ibyo bintu tumara kubihuza turongeye tuhite tubihuza nuko noneho nyuma y'igihe kinini badakorana none ubonye bashobora kuba bagiye kuba bafata wenda hari nk'umuzingo bagiye gushyira hanze cyangwa igisigo bagiye gushyira hanze aho ndo ndabyumvise wenda akavuga ati urumva abanyamakuru nawe muteza asaga mu bantu mugasanga uteje ibibazo nk'ubwo ushobora gusanga ari ibyo bikorwa byabo batwite atari indahinda noneho mugahita mvuga muti nyampinga w'umuco kwa twite kandi none se ko ariko twabonye ifoto hanze nyine ifoto se byabindi bajya bambara ntibabikora ngira ngo twabanza tukamenya neza ko icyo batwite icyo ari cyo ariko abaye n'umwana nta gikuba cyaba cyacyo nyuma ko niyo foto nyuma ko niyo foto ngira ama screenshot menshi nagiye mfata aho bombi umwe yagendaga ashima ahubwo ati umwe nyine agendaga abwira undi amagambo amuneza neza nyine amwumvisha ko nyine atagomba kugira ubwoba undi ati ndahari ja nka Junior Rumaga ibyo reka nkubwire ibyo byarabaye bigenda abastari narabibonye bakunda kubikora ngo babatwika sinzi niba wibukana Bwiza na Ndera bavuga ngo na Junu igihe Junu yatandukanaga na Ariwe niwe na Ways na Ways ati ndagukunda ati nanjye ndagukunda kumbi na amaverisa y'indirimbo yabo bagendaga so nabandi rero wabona ari uko ariko nje niyo yaba ari ugutwita byo gutwita yabihisemo bishaka hacyo bitwaye ntabwo ari wa mbere ari agatwiko si ubwo ngubwo baba batwitse ari agatwiko nyine gukoroshe yabo baba barimo bari kwitwikira none se ari agatwiko urumva byaba ari baba bakoze ibintu bya nyabyo cyangwa oya buri muntu wese agira uburyo yamama amenyekanishamo igikorwa cye nta kintu byabitwara ariko nanone reka dushime uburyo wenda uriya mukobwa yerekanye uko atwite tubushime aba harabane none abatwite nk'umwana ukabona ari kwerekana arabihisha inda indi kajya hanze we akerekana inda yose oya ahubwo tubanze tumenye nguriya mu by'ukuri ko aratwite cyangwa n'ibya bindi bambara kugira ngo aterekanye inda se ngo tubone inda yose nka noza nka yayinde ya ketchup ya gwa ketchup wa mugore wa Trena harya yitwa nde Treski Keza Treski Keza urabona ko ya undi rero ntiwamenya ari ibice ariko niyo yaba atwite nge ntekereza ko nta kibazo kiriho this is Kigali Boss Babes ntabwo ari umuntu wa mbere waba utwite kuko ntabwo nta kintu byaba bitangajeho gusa ariko wenda tukiri kuvuga ko wenda ku bakobwa motivatinga abantu wenda uyu mukobwa yasanzwe amotivatinga cyane ko yari afite umuntu
abantu ahagarariye urumva niho hagarariye umuco mu Rwanda siyo so mbere y'ibyo byose dufite umukobwa bita Ariya Cool nawe navuga ko amotivatinga igihugu cy'u Rwanda abakobwa benshi ambassador amatitre kuri munyagabane ambassador Ariya Cool akari umukobwa witeje imbere akari umukobwa umotivatinga abanyarwanda benshi cyane sibyo bitiye n'ibikorwa bye agenda akora bigiye bitandukanye sibyo so uyo nguyu rero Ariya Cool ushize hagiye hanze video yiwe murumva muri stress nanye narindi ari ngiye guhereza igikombe Davido ati this is Kibori Kigali Boss Babes numva nani magambo nyine y'icyongereza gipfuye let's take a look nubwo bamubleminze cyane se mamya yenda uburyo yasobanuyemo ibintu nicyo kibazo ariko ibyo yavuze ni icyongereza kivuga aho wenda igihe yakivugiye n'uburyo yakivuzemo ariko ubundi byavuze itsigarama sinzi uburyo kumumbazaho kindi cyaho ngiye kumukubazaho kindi se wenda icyongereza cyo aracyumvishije wumvishe ari icyongereza cyakagombye kuvugwa n'umuntu w'umwe influencer uhagarariye u Rwanda ese ubundi hari n'abantu bagiye babiteraho comments zitandukanye hari n'abise babihuza na super manager nabyo turaza kubigaruka super manager nawe nkubavu bashima super manager wafashe umwanya akishyira Bruce Melody amafaranga akajya kwiga icyongereza ati unambe na Bruce Melody yaranavuze super manager uriya we ni akigenda cyo yaranavuze ngo Kigali Boss Babes ngo agiye ngo kubishyurira ngo muri nasari ngo ya Green Hills ngo Menerival yayitanze kibaza super manager yakishyurira Ariya Cool Menerival ahubwo si super manager we ariko ngicyo nshaka kuvuga nuko icyongereza cyabo ntabwo nta ngira ngo nari akuri yarabivuze sinzi niba ari ukwenda ikibazo ari umusitari nge icyongereza cyabo si cyo mbonamo ikibazo ikibazo kibona he ahubwo ikibazo yenda abona nakibona mu iryo zina ryabo n'ibikorwa bijyana naryo sibyo ariko icyongereza cyo uretse nabo sinzi niba tutaje kunda gukurikirana n'ama discours hari n'ama discours y'aba perezida hari umuperezida umwe wahoze wo muri Afurika y'Epfo bita Zuma wumvise ibyongereza yavugaga wakumirwa n'ubu ukurikiye n'ibyamamare byinshi bishobora kurasa imbogo ibyo ni ibisanzwe ikindi ukibuka neza ko ntabwo turi abongereza turi abanyarwanda sibyo ntabwo dushobora kugira rero kuvuga icyongereza nk'abongereza uzumva iyo umushinwa avuga icyongereza cyangwa umuhindi so aho rero nta kibazo nge ku rurimi rwabo se mbona ikibazo ahubwo ikibazo nge cyane cyane iyo ngiye kwibaza kubibazaho cyane nibaza Kigali Boss Babes bakora iki ubu bosi bwabo ntekereza ko ari urubyiruko sibyo abenshi baracyari mu myaka y'urubyiruko bumariye iki urubyiruko nk'uko nkunda kubikubwira ko ubundi urubyiruko rwateye imbere sibyo rushaka kwinspiringa urundi mu by'ukuri ni urwakabaye rufata ukuboko ururi inyuma bagenzi barwo ariko nka Kigali Boss Babes wambwira ngo mu by'ukuri ni ba Boss Babes koko kuko njye hari amazina menshi mbona hano hanze atiyita gutyo ariko akora ibikorwa birenze ibyaha ese ubundi kuba Kigali Boss Babes wowe ibyumvise wumva ko uba ugomba kuwukora iki mbo nyine ugomba kuwukora iki hari ibikorwa tugenda abo nzimo ngira ngo ubushize bajye bagisohoka nabonye ibintu byabo ho gake nubwo ntagize umwanya munini cyane wo kubikurikira ariko nabonye ibintu byabo ho gake bagenda numva ari kuri Kigali Today na Kigali Update nabibonye bagenda basobanura buri muntu uko abayeho uko lifestyle arimo sibyo mu by'ukuri gihe ntekereza ko ibyo nabonye n'ibyo bavuga n'ibyo bakora nta bimara iki urubyiruko nge nicyo ndeba cyane uri Boss Babes genda uri umwana w'umukobwa cyangwa uri umudamu abandi nabonye ari abadamu sibyo umariye iki sosiyete
yindutse kuba watwereka ngo wujuje inzu kuzuza inzu ni byiza ni success ni na byiza cyane wawiteje imbere ariko iyo watangiye kwitwa brand ugomba no kufita ikintu ugaragaza mu re society mu rubyiruko njye buriya nabemera neza bafite byibuze ni nkana none nk'iritsinda ry'abakobwa ba supporting ukango Kigali Boss Babes nakintu ba re society akingira wende wabunkize hari cyo nduca niba hari cyo nduca kimbira ari akuru nakina ma re society mbo amariye wansubize kuri ari akuru nakina ma re society nicyo icyo ndi kukubwira nicyo icyo ngiye gusubiza ye nushaka kunsubiza yego cyangwa ari akuru nakina ma re society ya wintege imitego reka musubize neza ntabwo ntabwo nava ngo ntacya ma re society ahubwo iryo zina ryawe abanyarwanda bakunda kuvuga ngo aho kurata inkongoro zarate uwo yareze ya sibyo nakubajije kuba mbo ari ari yakura afite icyo amari society ko ari ho n'umunyarwanda nkatwe twese yego nibyo akora nibyo ariko bitwa Boss Babes for which purpose navuze ngo umukire mu bindi bihugu kigaragaza ko umuntu ari umukire mu gufasha abakene ya mu gufasha abababaye nge navuze ngo icya izina ryabo ryabushaho kuba ryiza ari uko yenda bafite itsinda yenda ry'abako reba nka Brian ni urugero DJ Brian ubona ko abantu bamukomantingaho ko ni umuntu ubaye ku muhanda wagize ariko ibikorwa afite nta bikorwa bye ntaho bihure n'ibya Kigali Boss Babes sibyo afite abana afasha afite abana vuganira afite ONG rero ntekereza ko bariya bakabaye niba ko ku izina rijyana n'ibikorwa bakabaye bafite ibirenze ibyo nicyo nshaka kuvuga okay ubwo none ngirangiza hagati ya Ariya Kuru na Brian wowe ku giti cyawe bibaye ngombwa ko ushobora kugota ingewe tujye gucuza inka mu influence umwe uri busigare ahagaze undi ave muri bintu bya social media ave mu bintu nyine biri nuzo ibintu bijyanye n'akazi asanga ko n'undi bose cyane ko ari influence hagati ya Ariya Kondetse na DJ Brian rwacu zingana asigara ahagaze asigare ubwo nandi kumva uri kubisobanukirwa tuvuge hari ukuntu umuntu bose basanga yakora akazi ka social media urumva so wowe barakubwiye tuwe hitamo umwe ari usigara mu kazi nyine ari usigara influencing abantu undi kuko nakina muri society aveho oya ntabwo twakora abantu ahubwo yenda nge navuga ngo ko buri muntu wese ntabwo wakora umuntu gutese ntabwo nze ngo umukure icyo ndi kuvuga eh icyo nge ndi kuvuga ahubwo yenda wambaza uti uwafata yenda ari amafaranga aha niba koko ibyagaragaza aribyo ari akura afite ukayaha Brian ninde wagirira kamaro kandi nibyo yak influence society ariko kajyana akamaro ko nuge aya Brian afite turaya reka ngo urugero rworoshye reka ngo urugero rworoshye cyangwa mbere ngo urugero reka mbanze nkubaza ikibazo kimwe ari yakura kuri iki ubu tuvugana ari yakura ari yakura kina film je ndana na so film nziza eh iri mu cyongereza nange narayibonye so amazi ya kingana cyabikora mbere muzani n'umunyamakuru amazi ya kinini cyane nekeza ko ari nk'imyaka itari munsi y'itandatu Eh. Iko katanya nako no kuri za flash na handi. So yego. Ushobora se byibuze kunyereka urubyiruko. Batatu cyangwa bane. Yigishije ibyo bintu yakoze. Afite aho yakuye afite naragereye. Okay, reka urubyiruko ndakubwire. Urubyiruko mu mukobwa bita Isimbi Modo harimo umukobwa bita Isimbi Modo wa muzungu. Wara wose saba bantu zo saba saba urubyiruko. None se ni we wamwigishije. Bantu bo muri Kigali Boss Isimbi Modo si hari simperuka yaranavuyemo. Kongwe uri kumbaza urubyiruko yafashe kandi urumva taraziteranyije hamwe se. Urubyiruko afashe na ni Kigali Boss Babes yababajije iki yabashize yabafashe kwishyira mu matsinda ngo bari mu Kigali Boss Babes bakora iki bayireme bahurize ni Boss Babes izo Boss Babes abo ba Boss Babes bamari iki kuko urumva ntago ntagara urubyiruko bakagenda bafite indi tsinda riri inyuma yabo sibyo akavuga ati Kigali Boss Babes banyumve neza se kwibasira ahubwo nyine ni inama bakaba batenda Kigali Boss Babes turahari nyine nk'abantu abakobwa cyangwa abadamu bishyize hamwe sibyo bafite ubushobozi bafite urwego tugezeho ariko dufite n'indi tsinda ry'abakobwa inyuma yacu turi gufasha wenda rizavamo yenda
Kigali Boss Babes bakurikira bazadukurikira ibyo nibyo twakarembye icyo ndi kukubwira ko Brianne ku bwanje mu mboni zanje abarusha ibikorwa kandi bo ni benshi kandi nyine n'aba boss nyine ariko bonago yaramara igihe kinini ariko ari yakura arusha ibikorwa Brianne ibihe bikorwa murusha ari yakura na bikorwa igiye kugiranya ibikorwa by'abantu ubugira ibihe bikorwa murusha yanzu Yanzu ya murusha inzu nyine iyo nzu niye ndi filime nziza zibrandinga zibrandinga igihugu urumva izihe filime zibrandinga zibrandinga nse nge navuze ntabwo wanyumvise neza navuze ngo ikigaragaza ko umuntu ari umukire sibyo nuko agomba kuba afite abo ari kuzamura cyangwa ari gufasha so naho kuvuga ngo wujuje inzu ni byiza kuzuza inzu ariko kuza kubitubwira no kutubwira ko abaye boss babes ntabe ntabwo ari ibintu nyine tuba tugomba kumva cyakora uvuga twereka uti mfite abana b'imfubyi batanu batandatu ndi hiri ishuri hejuru hirya yo kwizuza inzu ni byiza cyane niyo brand yawe ntekereza ko brand yawe niyo ishobora kugufasha so ubwo no kuvuga ngo rero muri kano kanya hari extra rya salon ngo safasha basafite banafasha wabyumvise ko mu ex agwaye amakuru nk'urugero nka salon ngo afite banafasha salon byinshi bitandukanye none umaje kumbwira ko bita ari yakuruwe na muntu afashe nta n'uwagaragaza muri ubundi ukurikije anyumve neza uko mwibatsa niko kuri ukurikije uko agaragaza kuri social media ahagaze financially sibyo yakabaye afite umuryango munini afasha wari utandubye kuri sarongo ndanamuzi numva niba narigeze kuhagera andi no minsi iri imbere nzaba ndiyo urebye abantu afasha ukareba n'urwego ariho ubahagaritse bavuga ngo hariya kuri umwe mukire ariko ugiye mu bikorwa njye nakubwira ngo umukire ni salon si byo se kubera iki kubera nyine akamara amariye abandi amafaranga yawe ni iki amariye abandi ok twinjire none twikomereze ubwo uri gukomeza kunyumvisha ko wenda Kigali Boss Babes ari igihuha nyine itagakwiye kubiriho kiraho ese ubundi urebye warabakobwa ubundi umwe ntiyavuye musinjira ubundi wavuga n'undi wambaje nanjye reka ngo baze ubundi urebye warabakobwa nawe ukora iki ngo njya numva ngo muri Nigeria hariyo business ntabwo ndayimenya neza na Dubai sibyo ntekereza ko ni byo mbona cyangwa numva ntekereza ko no kwishyira hamwe kwabo kugiraho guhurira n'izo business ese ubundi hari itegeko rivuga ko niba umuntu afite amafaranga agomba gufasha abandi hari itegeko se ryo rivuga ko niba uyafite ugomba kuza kubwira abantu no kubyereka abantu nta tegeko rihari ariko se nimba uri umwe uri umusitari abantu bakabimenya utari wabwiye ari yakuri yigeza kugukomangira iwanyuma ngo wino nkubwire ngo mfite amafaranga nuko ari umusitari Boss Babes Kigali Boss Babes bironshinga twese ntitwari duhari nta bitangazamakuru bahamagaye none nyuma se ajya gufotora ibyo agezeho mbo ni byiza nyine kwerekana ibikorwa byawe wakoze ariko biba byiza kuruta iyo ugaragaza ibikorwa bifitiye inyungu umuryango mugari hanyuma se wowe icyo wakoze ni iki mbwira ikintu wakoze kifitiye umuryango mugari akamaro bo jyewe ntabwo kugira ngo ujye kuvuga abandi ntabwo mfite amafaranga nk'ayawe nta nayo na imizigo ariko uko biri kose ibikorwa birahari nkunda kubikubwira ko tageti yanjye sibyo niyo gufasha abakurikira platifomu zacu bazagenda bayibona sibyo niyo gufasha urubyiruko kwifasha no kubona akazi no gukereya akazi no guhanga akazi cyane cyane ubwo abashomeri siko bimeze uramutse ugiye muri Kigali uje hano muri Kigali ukazenguruka ku masitasiyo ya esansi sibyo ngira ngo ugenda n'imodoka uzabyitegereze abantu uzabona ku masitasiyo bakora ibintu bya esi ego esi harigwa ni ya conditioning system aho ni ku masitasiyo ako ni agashami gato cyane sibyo uzabegera ubabaze ngo ninde wabatreninze ninde wabinjije muri bikubwiriye hano
ninde wakwinjije muri bino bintu ese wabigiye mute bazakubwira so ntabwo ari byo kwirata ariko nibyo byingenzi sibyo kandi yewe rwose nta n'ikintu mfite kirenze ariko urwo rubyiruko nuko ngo wafasha kuba training reka mbanze ngusobanure nsubiza nacyo reka mbanze ngusobanure urwo rubyiruko tugitangira twe twari dufite igitekerezo kivuga ngo ni gute byibuze twagira uruhare mu kugabanya ubushomeri mu rubyiruko sibyo tugafata abana barangije amasiyanse cyangwa na tekinike tukaba traininga muri iyo domaine yacu twarangiza tukabashyira ku masitasiyo atandukanye uzazenguruka muri Kigali uzababona hanyuma se waba traininga ubuntu nta n'umwe uzababaze wowe bikakumara iki byakwinjirije iki icya mbere bamwe bavuyemo abakozi ba kampani ikindi cya kabiri nicyo navugaga bishobora no kutagira icyo bimarira nonaha ariko bikagira icyo bizamara igihe kizaza okay n'uburyo bajya bavuga ngo nawe wivuga nabi wenda nawe hari abazaza batubwira ibyawe yes ikindi ibyanjye bazabivuga nta n'ikibazo ariko nta n'ukora nta n'ugira ibyiza gusa buri muntu wese agira ukora ashobora kugira n'ibitagenda ariko njye warumbajije icyo nakoze zagendere rurebe ni fureshi noneho ubwo twamaje zagenda urebe niba ngombwa uzambwire ngo ufate n'akaboko ariko si ngombwa ngo ufate akaboko uzazenguruke muri Kigali sibyo urebe abo uzabona uzababaza uti bino bintu byaje bite bazakubwira okay so noneho reka tuhita tunigarukira twebwe ku murongo wacu n'ubundi turiho umaje kumbwira ko wenda aho bita ariyako ntabwo nyine ngo ibyo bakora ngo ntabwo ari fureshi ngo Kigali Gospel ntabwo rigomba kuba ririho urumva ngo ni itsinda ry'igihuha watubwiye ribeho ariko rinakora ibikorwa bijyanye n'izina n'ubushobozi bagaragaza bagaragaza ko ari abantu bafite amafaranga bameze neza niba ariko bakora n'ibikorwa bijyanye n'izina ryabo yatubwiye kuri Bahari Rusi watubwiye twamuvuzeho ariko none ndeka wenda ngo ubaze ninde wundi muntu muri social media ukurikije kuko social media zijyamo cyane ninde muntu wundi wabonye usa nawe nk'uza muri social media aje kudutuburira cyane akigaragaza nk'aho afite amafaranga umutubuzi wa mbere nzi ntanagiye n'ikintu afasha abantu umutubuzi wa mbere nzi muri iyi mihanda umuntu wita supamanaje ni inshuti yanjye rwose turaziranyeho turaziranye bitari cyane ariko turaziranye ariko supamanaje nawe aratuvangira adutuburira pe harya avuga ngo ni inspiration of what of the youth the inspiring of the inspiration of the youth president of the ghetto yeah inspira abantu nyine inspira urubyiruko akaza akaza araza agatanga inspiration yo kavuga nyine inspiration mu biki imbere mu biki biteze nyine erega reka nange nkubaye ese ubu ntabwo waba inspiration of the youth ukaza imbere ukavuga ati ngewe urubyiruko muharanire kwiteza imbere mureke ibiyobyabwenge mukoreye kuri gahunda nuko benspira neza ugira ngo bijye kuwinspira gute ajye gusanga uri kubinywa bikwake se cyangwa asha ukeneye kubinywa bikugurire kare nakubwiye ngo icyiza icyiza ntabwo uzana inkongoro uzana uwo yareze sibyo noneho uwo yareze ni inde uzatuza nyine uretse sinakubwiye abo uzajya kureba ngewe nk'ubu muri kano kanya abantu ngenze super manager inspiringze ni benshi cyane nyine mu biki ko no muri kano kanya nawe ugakwibwira ko nyine ngo hari umuntu ngo wari ugiye gupfa neza meza yahita yumva ngo wese hari umuntu wari ugiye gupfa ubwo buhamya buranahari hari umuntu wari ugiye gupfa yari ari muri koma inde super manager afite n'abantu yazuye hari umuntu wari uri muri koma noneho ni yesi muri itirano urumva mu itirano aya ngo hari umuntu wari uri muri koma ngo agiye gupfa urumva agiye gupfa neza nyine yakwanza yari yanapfuye maybe 100% ngo aho ngaho yari ari ngo yari apfuye nyine bapurenga ngo indirimbo ngo super manager ambe agira indirimbo arya zimbo anyway uretse ko agenda ahindura ndagiye tuhura bwa mbere na super manager ndabyibukana twahuriye ahantu rwose muri karitsiye ukuntu nshyira ahantu twari tuyaza
duhi mirongo hari gira ngo hashize iminsi nko muri 2010 banza na 8 ndirimbo akatubi ati mfite indirimbo imaza gusora n'izindi ariko super manager nyine nge ndasha turamutse duya namubaza mu byukuri we inspiringa urubyiruko gute mu biki ibindi byose avuga byo yenda from hero from zero to hero ngo from nothing to something from nothing to something yes birashoboka nda nyine haba ko hari ibyo afite ariko ibyo bango ni Nese undi wumva aho umuntu inspiring urubyiruko yakagombye kurwa inspiringa gute ibikorwa Nese nabikorwa afite nyine nabikubajije ngo bimbwire kugira ngo nyine super manager afite imodoka ya Benz iyo yese Nese cyambe se ibikorwa eh minsi yashize super manager yagurisha abakinnyi ahindura ubuzima abakinnyi batandukanye uranyibukije ako kabakinnyi nako ndakagarukaho uranyibukije iminsi yashize ya postinze rukweto urumva abantu bagira nimero ze barabibona posting rukweto aravuga ngo niwe muntu wa mbere ngurwambaye ngo mu Rwanda ndabyibukana namubajije kuri telefone urishuwa kurwo rukweto wowe ufite mu Rwanda atizana undi muntu numva navuze ngo nihagira ugaragaza ko ngo nihagira ubona urwo umuntu wambaye urwo rukweto nk'urwo ngo ngo aramuhamadurari igihumbi uko niko kwinspiring abantu bonge naramubajije hari ibyo twaganiriye nda ntazagugaruka mu byinshi nese waramubonye nyine wowe wambaye urukweto nguje kwinspiring byo urukweto ze winspiring umuntu gute kubera ko wambaye urukweto just nyine ko wambaye urukweto ruhenze nese ko wambaye urukweto ruhenze nyine uwa winspire abantu wese niba ari uko rero winspiring simbizi yende ubwo yenda nge mbifite nabi ariko nge uzamumbarize ngo urubyiruko urwinspiring gute mu biki sibyo ya nakibazo tuzamubaza hanyuma azabitubwire atubwire ati giye mfite yenda urubyiruko n'inspiringe ruva hano rujya kuko iyo uvuze ko w'inspiringa umuntu agomba kuba hari icyo yakwigiyeho agatera intambwe kuva kuri iki kugera kuri iki sibyo rero yenda washobora kuba bafite ntabwo nabihakana zazabitubwire kuko nawe nibyo by'abakinnyi bavaga urabizi ko abenshi bajya bamwigarama buse ntubizi abizi bajya bamwigarama ntubazi nzeye nta kintu mbizi yo ngiye cyonzi cyo nuko super manager inspiration of the youth icyo nshaka kumenya y'inspiringa urubyiruko mu biki ni uruhe rubyiruko cyangwa se reka super manager uzazane urubyiruko yenda umwe cyangwa babiri bakubwira ati jyewe nigiye kuri super manager ikingiki none navuye ahangera aha ya wahoze tubwira kuri Brian wese ni icyo kintu wavuga we wenda yespi urubyiruko cyangwa ni cyero urubyiruko rwa media mbo afite ibintu byinshi sibyo afite ibintu byinshi we yenda yavuga sibyo kuko aravuga ati jyewe nakuriye ku muhanda sibyo ndahava mbadiji sibyo ndahava mbadiji maze kuba DJ niteza imbere hari urwego ngezeho ikirenze kuri ibyo sibyo kabati mfite abo abana nigishije ku DJ barahari sibyo icyo iyo niyo inspiration tuvuga wait sibyo twagiye byo ndikubwira ko byibuze kuri niko ku inspiringa Brianne afite ikintu yagaragaza sibyo gituma yaba yakinspiringa umuntu cyangwa urubyiruko runaka kuruta abo bose nakubwiye navuze ngo hejuru y'ibyo hejuru y'abantu yigishije ku DJ kandi avuye urebye aho yari avuye
afite n'abandi bana afasha b'imfubyi arihira amashuri afasha kubona school fees ubwo nibwo uko niko kwinspiringa abantu ubwo bistar ngirango nabandi nuko byakagenze ahandi nuko byakagenze abo ngabo bi ariko se ari umuntu wavuze ko formule yo kugira ngo umuntu wenda babayeho neza cyangwa ari umustari agomba kubaho nyine yishyurira afasha abantu runaka cyane ko abenshi banafatisha nk'ari akuru ku giti cye yavuze ubuzima yabayo uburyo bwari bubabaje urumva nekeza ko muri kano kanya n'ubuzima bwe butaraba stable nubwo abantu benshi kandi ari boss bebe aya kurega kuba ngo ni boss bebe si waba boss bebe butaraba stable abwo nyine bavuge neza bati natwe turaba stable ariko bareke kuza kudutuburira nibyo nyine aba boss si waba batenya bavuga ati ah ejo none nasubira inyuma ejo none nasubira inyuma ngiye icyo ndi kukubwira nta nubwo kugirira akamaro society nta nubwo bisaba amafaranga menshi nagwaye urugero kuri ibyo byacu sibyo usezeze se ko byasaba hari amafaranga asura confidence yo kugira ngo umuntu yite boss zivuga kuki ubwo yenda ziva nyine ku mafaranga abona afite ariko ubundi nta nubwo umuntu ubundi yakabita boss baramukwita ikigero se cyo kuvuga twenda umuntu ageze kuri boss umuntu yakagomye ko afite nk'amafaranga angahe kuri konti ikibazo cyawe ko numva gicanganye se biterwa n'umuntu no ni ukuvuga ngo none tutekereza ko buriya bariya ba boss babe zitekereza ko ari bafite amafaranga menshi ni gutekereza mu bastare ujye ureba umukobwa bitanuza keti bashabe ujye ureba movement ziwe uyu munsi ari kugenda ari gufrighting aho nyine mu ndege no mu bwa no mu ndayisi hasi yo na kuya bibiana bibonye ngangiranyiza keti bashabe kurikije lifestyle abayemo ujyanye na ari yakoro ndumva ushobora kuri bunteza ibibazo rero nta bibazo muteje so ikiriho cyo ikiriho cyo nuko nkurikije ibigaragara inyuma nubwo bose ntawe turaganira ariko nka bashabe we hari uruhande ruto muzi ariko nyine bitaciye kuri we biciye ku bandi bantu bo mbona ko bashabe ni umukozi kuruta ariya kuru erega niba nibuka neza bashabe we avuga agaragaza neza inzira ye kandi arakora abantu tukanabibona njye mpamya ko mu bakobwa babe influence akora iki bashabe rwiyemeza mirimo nese ari kuri ni iki right ari kuri se rwiyemeza mirimo nyine bamubwire agaragaza aho yagiye akora n'ibyo yagiye akora even now yakoze ibi gukora biragaragara ariko yakoraga iki bashabe bashabe yabaye brand ambassador wa MTN igihe kinini ari na Miss MTN yabaye n'ubundi tuvuga ni brand ambassador wa company nyinshi zitandukanye sibyo afite bashabe fashion afite iduka sibyo ry'imyenda kabash house kandi sibyo n'umukozi arakora ukabona ko ari gukora kandi akamuving on bikanagaragara ko arimo akora ariko ba Kigali boss byabuze twabonye biturika ntago tuzaho byavuye ntago muzaho byavuye hari igihe umuntu aba yicecekeye utazi ibyo ejo akahita gutungwa ntago ibyo bibaho nakangwa ngo ushatse ko wako wenda nabikorwa wenda byabo muri Kigali boss babes wenda uzwi uzi bisanzwe bifatika birahari bifatika ibihe nanye nabikoje rega bari gukora ikiganiro bari gukora icyo bita reality show reka nkubwire ikintu kimwe n'ubutaha uzajya untumira hano sibyo uzajya umbwira ibikorwa bari gukora reality show bari kuyikora hehe ariya kure jo nasohoye filime wanawe ubwawe wabyivugiye yego sibyo afite nanjye kwanga afite umugabo nyine yagiye akora ibikorwa byinshi yakinnye amafilime atandukanye uretse izi nyine asohoye ubu kubera ko nyine kera hari filime yigeze gukinamo nari kwibuka kera cyane nimba bayita ngo iki ari ndetse yanakoze no kuri flash yakoze kuri flash akorana na bamenye umva nkubwire ndamuzi akora yashobora gukora kuri flash ndayizi biriya se nibyo byatuma ahita aba boss bebe none ngo abakina amafilimi hano ariya kuri usari mu bantu bakina amafilimi mbere ntabwo ari mu wa mbere uko bameze uyu munsi reva bariho turayizi
ntabwo rero filime arizo zavuyemo ibyo bwo boss batinya amafilime mbere se babayeho neza siba nese ubamenya abayeho nayo bamenya si bakoranaga none se ko atarabawe boss bamenya ni boss kurwegorwe ni boss zabana hembo zakoze nyine nta kintu nicyo ndikuvuga cyo ndikuvuga nyine cyo ndikuvuga ibikorwa we ko atarajya hari ya ngo so ugomba rero kumenya ngo hari mwiki yego ya naribe so naribe reka ndatumuveho n'ubundi turi kugana ku musozo ariko mbere ko tugana ku musozo ari abantu bundi bakomeza kuvuga bakubona bavuga babona uza uri kwibasana batandukanye ubushize nako nakirengagiza kukubwira ko wasebye nyine ariko nta kibazo reka tubyirengagize kandi kubivugaho narabivuze ariko gye navuze ko ntari urukiko kigari rwo rufata umwanzuro ubushize rwose gusa nuno ndacyari kunginga ikivuga ngo ntabwo yakabaye ntabwo apotriyongo yakabaye nubwo bari amakosa afite kuburana umuntu ari hanze ni hame cyane cyane umuntu ugaragaza ko afite ubuvuye mushobora kwishyura nta kibazo byo ngo byo ari rwose reka tube tubiretse reka tube tubiretse wenda kwibiki hari ibindi byinshi tuzagenda tuganiraho ariko noneho reka tugaruke wenda tujya kuri wowe nyawe ubujye nabwo ubwira abantu bikorwa byawe wenda ubarizwa he ubundi uri muntu ki abantu batazabona uri kuza mbo urakoze cyane kumaka kanya wa mugani hari n'igihe abantu bibaza tese uyu nguyu uvuga we yaravuga turutse hehe just ubabwire muri make ariko tuzafata umwanya n'uno muri make ngewe nitwa Jamari rutagengwa narabikubwiye ngo nushatse wajye unyita impirimbanyi y'umurimo sibyo ya nkaba ndi rwiyemeza mirimo sibyo ariko ahanini cyane ikinza nta nicyo narimvuze mbere cyuko umurimo dukora nk'aba jeune mu rubyiruko urwego tugeraho rumarira iki urundi rubyiruko rukeneye ubufasha nicyo ndi kuvuga twe kuza ngo tuvuge ngo turabe inspiringa twe kuza tuvuge ngo turi ba boss ahubwo niba uru rubyiruko ibyo ngibyo ukora cyangwa ibyo wagezeho bimariye iki urundi rubyiruko ahanini niyo target yanjye uzambona kenshi rero hanyuma uramutse ushatse kubireba kubikurikirana wabuze ngo ibikorwa byanjye ngiye nakoze iki uzajye kuri YouTube urebe channel hari bita Umurimo TV Show Umurimo TV Show babantu zanabasangaho Sinakuzaza kuri te. Cyangwa uzagende ubarebe mbwire nkurangira ayo masitasi ajya hari ugende ubarebe. So nge rero target yanjye yari yuko byibuze yenda nafasha niyo nafasha abantu batanu nabo bakazafasha abandi batanu icyo twaba tumaze. Sibyo? Nicyo navugaga nk'ubu baye ufite uri hano muri iyi kigitangazamakuru cyanyu uramutse ufashe nk'umwana umwe ukamwigisha gufirima umushomeri uramuzi ko yarangije kaminuza cyangwa yarangije segonde cyane yanayirangije ukamwigisha gufirima aho niho ubaye koko wa muntu inspiring umuntu ko araza yige gufirima hanyuma sibyo rero nge niyo target uzagenda umona kenshi uzagenda nyumva kenshi ariko dukore twe kuza kuri social media gutwika sawa urakoze cyane jemve urakoze cyane ubu uta tuzafata umwanya tuganire nawe byimbitse kabisa ndahari rwose sawa